kabiri so byase binyereka ko na mu convince kandi koko subwa mbere cyo pora supportinga agahinda mnarimbitse eh nabwiraga abanyamusanze namwe itangaza makuru aho mwagiye munkura so ndurubuto mwateye kandi wera witeze urabibonye cyane tugereranyeje gicumbi na musanze karifa gicumbi ari ndirimo naririmbye ndatekereza ibyo nakoze gicumbi ntabwo byari byiza cyane mwishuro ariko ubu ni byiza cyane ni ngewe wakabiri ntabwo bizi n'umwe muri twese abanyawe ni abantu basobanutse abantu mwize murabizi n'abantu bakunda ibintu by'ubwenge so iyo utabasondetse barabikwereka ntabwo nzabasondeka nzabaha ibyo bashaka ya na uburyo wambaye utandukanye cyane n'ubushize bravo kubera iki buri gihe cyose ntabwo umuntu aguma ahantu ariko byari ikigangsta ariko bitari ibintu bikabije ndi umwana wo mu rugo wahawe uburere wahawe urukundo n'umubyeyi we so nambara nk'abantu basobanutse